Ngiye kumva ati rero ati nkuko nahoze mbikubwira ati nabitekerejeho musanga dakuriye kuva hano nikugira ute ngo kuva hano ngo ukagenda ngo ukimenya ngo hari ibyo kurya ngo ukimenya ngo kunywa ngo amazi ukimenya ngo inzu ukimenya ngo nawe ngo ugatangira gusubira ku murongo ngo ugakora ngo yango mu mutwe ako jere nuko yenda kwanga kuri ikintu ariko ari yakuye nibyo hey igiye kirageze ngo ngende sibyo ngende nange ngira inshingano ubona kugenda ukajya gushaka ugakodesha inzu ukangaburira ukagira ute ukagira ibintu nange mbona bishaka aya yashirengewe nta giye kirageze ngo nange ntangire nitegure ko rega tugomba kubana shere okay ngaho rero ikintu cyo ushaka kwitegura nawe ukavana nkuko mvuga ubihamye haguruka ushaka akazi ubanze ariko natahana ushaka akazi ushaka handaho akazi ko sinakabura rwose ntabwo uzafana ariko ikibazo ni kimwe hari igenekereza kuba nagusiga nkumva nanone umutima urangiye ntabwo uzavana pe tuzavana ari uko tuhavanye ikindi tuba mu nzu imwe nanone tugiye kubana erega shiri wowe niyo tutakora ubukwe tukazabukora nyuma twarabanye tuzi se ko bibaho henshi icyo twakora kuko mu murenge ntacyo bisaba twakora umurenge hakose shiri mbabare mbwiza kuri Faust umukunda nk'akangaye ku ijana nakubeshye icyo kibazo aherutse gukimbaza iyo umugaka ari gatatu ku ijana se yarambaje ngo ari kubona ngo utamukunda ari kumbaza mbese ngo ngewe nk'ubushishozi bwanjye mbona umukunda ati yego ati ngewe rero nawe ndi mu mutima we mbese nanze ngo arabyemere ngewe ni nawe uzankora nanjye ndumva twashakisha uburyo reka nkwereke igihe kirageze ngo dushake uburyo Faustin amenye ukuri yes tumva ariko ikibazo ni uburyo tuzabicisha wareze se nkabyikorera
cyangwa tujye dukora utumenyetso tumenyetso we azagira ikintu yikekera utumenyetso natuye nshobora nko kukuryamaho hano akazo gasanga akazo tubizi kari buze yaza gasankurya yajyanga ari kurota use cyangwa se njewe ndumva pe twabivuga ariko kibazo umuntu azadufata turimo gusomana reka dushake inzira nyayo ureke ibyo rero okay reka azadufata rero umetse ibyo byose nacyo bimaze ahubwo nge ndumva wowe ugenda utekereza nange ntekereze inzira twabicishamo nzagende rero mubwire nisimukunda mfite uwo nkunda asibyo sinayimubwiye kenshi nakubaza ubwe nuko ari wowe Ako shiko zi. Inu binu guazu mutu. Dewe, nubu katari mafaranga meshi meemga. Ake zi nha karimbi. Chiga gara nuko ni wala. Oya tuwa kui muka nago nje. Tujia nuku wa handi hanu. Tuwa wa handi hanu. Ari kumujinga afuge ngongo wowe. Ngo kure gukora ichiyede. Ichiyede. Na mga wanje nago ya kwa ichiyede. Yaji ya kaji kora se. Kuna kazi. Pero, abantu mora na menyero. Ubungubu ni iyihe mpamvu ufite yatuma umfata gutya ceceka aho ngaho ceceka mbwira ukuntu wamfashe video ukayifata ukayikina ku mbuga nkoranyambaga ninde wagutumye mbere na mbere banze ndekure banze ndekure utazanamenyera witonde biriya bintu nari narakubwiye ko nzabikora urumva nari narabikubwiye ko nzabikora eh none wagiraga ngo ziba gahase yirekuru uyinkubite da yirekuru uyinkubite wagicucu itonde kambanze ngubwire banzu nyumve neza uzi ko ushaka kumusenyera cyako gusenyera uko mfite shere iyo banzu nyumve neza cyaka ngaho sije ko amahirwe mfite atarayibona ubwo ko mu byukuri naramukagibonye azabuga umva rero nkubwire sibyo ibi byose twabyumvikanyeho ngenda kubwira nti niba ukeneye kunywa nukwishyura sibyo nukwishyura niba ukeneye kunywa n'abakiriya ndabona baba bakomeza guhamagara kugira gute nukwishyura sinshura nyinshi naje kwishyuriza hano mukanyishyura rero niba igihe cyarageze naza kwishyuza bakambwira ngo genda ntitubishaka ntabwo tubirimo eh wumvaga ko ntazishyurwa ariko se wamutindiwe w'umuntu sini ahubwo wagakwiye kuba wishimye kubera iki nakugize umustari wangize umustari none ushaka kunsenya gufata aka video kawe ase niba uri gutinya gusenya mbere hose yaba utinya gusenya ubu wirinda kujya mu kabari uba wirinde kujya muri bira bintu byo kubyina n'abagabo bagukoraho uko bishakiye ibyo nibyo wagakwiye gukora niba utinya gusenya rero igihe ukoze bira bintu ntiwishyure umva rero mubwire gufata video narabikubwiye ko nzayifata urumva ngugira umustari ngushyira kuri za TikTok ngushyira kuri Facebook za hehe none wigize irugura namfata no mu mashati ubwire wa mucuruzi we umbwire naguzi gushaka abakiriya naguzi kubafata neza ahubwo uruwo kubikuraho none hareka nkubaze ikibazo tuzatoza tudafatana tukarwana tuzamanze nkubwire iyo uzu kambwira ngo nishyura nari kubyanga none se warishyuye warabimbwiye se none se waranguye itazi kuzishyura none se iyo umwe yigikurikiraho ni igiki ngo nyishyura umva nkubwire sibyo umva reka nkubwire n'ubwo uri kuvuga ngo ntabwo nzi ngo gushaka abakiriya hari ahandi hantu wajya kunywa nkuko unywera hariya nyine aha yabanza nsubiza tureke noneho n'ibintu hari z'ubuntu juma hari z'ubuntu juma sibyo se nyine ndimo kuvuga nyine umera ubuntu sinkwishyura se sinkwishyura nyine uranye igihe wanze kwishyura mbese ntabwo mba ndi burangure va inanga haro tubari twinshi hehe se bazago haro twinshi batanga keya amvaye sinzagaruka mu kabari ka guhera uyu munsi unsibe kandi nubona ngandije ku muryango wawe uzasora ikibando ukinkubira umva none nkubwire ngo naguzagaruka sinzagaruka akabari hariya nutahagaruka eh uri mu bakiriya banjye bimena ngo ntaguzagaruka sinzagaruka kiti nandi mafite noneho nagufashe yibanga urumva
Nje noneho nzamare iminsi ibiri itatu nikubona utahagera cyangwa ngo menye ko wagiye ahandi no ntibyo byose uri gutinya mbikwira kwizana hose maze nzarebe andi ma video telefone ntabwo ariyo zirimo itonde uri umukiriya wanje nushaka kunaniza igihe cyo kwishyura nzakoresha ubundi buryo bwose bushoboka urumva ariko ibyo kuvanga ntabwo uzagaruka hariya byo ntabwo birimo reka tubyoroshye nivugira urukumva fagera ka ntabwo nasiba hariye rega ijambo rya mbere nararikubwiye kurya kwishyura kunywa kwishyura nayo byo kwifatishwa mu mashati ibiki n'ibiki wari uri kwigira mfite ama video yawe menshi rero katwumvikane sibyo no kumvikana wowe icyo ugomba niba warahisemo duko nguri kurinda gusenya uzabikora uko ushaka ariko ubwo nyine urwishigishara rusoma tuza tuvugane ayo ma video reka nkwishyire ubundi uyasibye yanyica icyo ngusabye no kugira ngo twishyire ujye umwe nka utanazi turaziranye ahubwo umvuka inyuma ngiye kumutera sibyo ngiye kugenda umubwira yuko uri musaza wanjye ukwa mama wacu urumva ko twe twarakubuze wari waraheze hanze kubera intambara nyine ukaba aribwo ukiza ariyo mpamvu atanakuzi akaba aribwo mvuye muri Congo akaba aribwo ukiza noneho nkaba nanze ko wicaye mu rugo n'iki nkaba nshaka kugusabira akazi muri kampani yacu kuko kunga wanjye nkunda ntabwo aribo byahage pe humbura ntugire ikibazo ubuse ntabwo biransaba kuvuga nk'igiswahili cyangwa njye nkashiramo nta kibazo ntabwo ngwanjye abikomplika ntabwo abirushya nta ntambara agira natoka goma natoka kongo nk'ibyo nkubura rwose nta dokima ari bugusabe nta bintu byinshi wowe uzi mwarigeze se kubiganisha umva naba ngize amahirwe mbonye akazi kabisa ujya urumva ko kuntu ngukunda ntacyo ntakora kugira ngo ubone akazi gusa ikibazo mfite ni kimwe kusiko nakoraga akazi k'ubumotari subizi nakoraga akazi k'ubumotari ubu koko ndakora mu biro mbishoboye izi ntabwo nize amashuri menshi ndabizi ariko humbura nzajya nkuyobora nzayamba ndi hafi yawe akantu kabazo ugira ujye umbwira ariko nyine umeze nyine kandi mushiki wawe nta bintu byinshi byo kuvuga ngo dufite isano cyangwa turakundana kujya nicyo kintu cyonyine cyonyine ngusabye unaniye kwicara mu biro ubundi ubukere mu biro wegere hafi yanjye njye nkureba nkubita umva cyangwa urancimishije cyane nkubita akajisho sibyo ya miyaga yo kwiga nicaye kuri moto cyuya ndashaka kubona hafi yanjye njye kwicara mu biro noneho uretse nkwereke ikindi gusa mfite ubwoba pe mfite ubwoba ukuntu nzajya mbona umugabo wagukorakora njye ndafuhuza ugomba kubihagarara umugabo wanjye wemeye yarangoye ibyo ngibyo bigira ngo utari no kubireba tugere inyuma y'akazi nk'aho ngwino ariko nizere ko ibyo tuvuganye umva ibyo kunyirebeshwa nk'umuntu nkunda ngira iruhande